Nsanze uri umumararungu, rukundo rwuzuye umutima, we mumararungu. Ndabasuhuje bene Imana, bene Rubangukana bigwi, mwebwe dusangira isano kandi mwebwe dusangira amaraso adasaza, mwebwe dusangira ku mbehe imwe ntiducurane, bene Rubangukana bigwi kuko bene umuco, bene gakondo. Ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze. Iki ni ikiganiro Bya Bihe hamwe na MC Rubangukana Bigwi. Dore imitaga yari yibiritse ari uruhumbirajana tutumva n'impumeko, ariko manga aya ngaya ndaje kugira ngo twizihirwe ndetse twizihirane. Uyu munsi ndagira ngo nkuganirize ku nsigamigani Abanyarwanda bakunze kuvuga cyane bagira bati nta nzoga ya nzonnyo. Iyi nsigamigani tugiye kuyigarukaho. Wakwibaza uti ese ubundi kuki Abanyarwanda bakunda guca uyu mugani bagira bati nta nzoga ya nzonnyo? Uyu mugani Abanyarwanda bakunda kuwuca cyane cyane iyo ari nk'ikintu bari bakeneye ku muntu, cyangwa se iyo nk'umuntu yifuzaga ko undi amugurira inzoga ariko akaba amubona ko atabona ubushobozi bwo kuyimugurira, ndetse yanayimuha yabona niba ari bunayimuha ariko akabona ari buyimuhe atinze, maze rero bakagira bati nta nzoga ya nzonnyo. Ngiye kukuvira imuzingo rero iyi nkuru, ariko ntuze kujya kure, reka mbanze nkubwire ko nzanye na kampani nziza cyane bita Nivuga Business Company Limited. Ni kampani icuruza ibikoresho byo mu nzu. Bagufitiye ibikoresho birimo ibitanda, utubati, amagariderobe ndetse n'ibindi bikoresho bikenerwa byo mu nzu nk'intebe ndetse n'ibindi byose ugiye uzi bikorwa mu mbaho, byose bari gufitiye. Bakodesha imodoka zitwara imizigo, ukeneye kuyivana Kigali cyangwa uyijyana mu ntara, ukeneye kuyivana mu ntara uyizana Kigali, ukeneye ikibanza muri Kigali, ukeneye ikibanza ku Gisenyi, ukeneye ikibanza ku Kibuye, ukeneye ikibanza hariya i Rusizi, hose babigufashamo muri Nivuga Business Company Limited. Ubahamagare kuri 0782 2054 maze basubize ikibazo cyawe. Umunyarwanda ati nta nzoga ya nzonnyo. Uyu mugani wabaye bawuciye ahagana mu mwaka w'1800, hari ku ngoma y'umwami Gahindiro. Wakwibaza uti ese uyu mugabo Nzonnyo we bite? Nzonnyo rero uyu nguyu uvugwa muri iyi nkuru akaba yaravukaga hariya ahantu bita hariya i Rusizi. Ubundi uyu munsi ni Rusizi, ariko nanone iyo bavuze Rusizi ubwo twumva hambere bavugaga Ikinyaga. Nzonnyo yavukaga mu Kinyaga. Uyu munsi uyu munsi Ikinyaga hakaba ari aho bita n'ubundi burano turere tungahera, abantu babizi mu nyibutse, harimo Rusizi, akandi karere gafataho ku Kinyaga ni akahe? Ni hafi aho ngaho. Yari umunyakinyaga ndetse kandi yabayeho n'umutware waho. Nzonnyo uyu nguyu yatwaye Ikinyaga. Nuko Nzonnyo kandi yaje no kuba hariya kwa Gahindiro, yabaye kuri uriya mwami Gahindiro. Nubwo Nzonnyo yabaye umutware w'Ikinyaga, ariko yaje kuba no kwa Gahindiro mu rugo. Yahabaye nk'umugaragu, yarahatswe ibwami, aho yaratuye hariya, aho yaratuye n'ubundi hariya ku Kamonyi. Yarahabaye, yahabaye igihe kirekire, ndetse igihe kiza kugera maze Nzonnyo arasezera arataha, ubuhake nyine busa naho burangiye, yisubirira mu Kinyaga. Ariko ageze mu Kinyaga yaje kugira gutya araganda. Ntiyangira gutekereza inzira isubira hariya kwa Gahindiro. Ndetse agandisha amakoro, ntiyongera gutura inzoga, ntiyongera gutura ubuki, amakoro yose mbega arayimira, ntiyongera kuyajyana ibwami. Nuko rero abagabo bari bafatanyije kuyobora ikinyaga barebye Nzonyo ukuntu yigize, ukuntu yagomeye ubwami, bigira inama yo kujya kumurega kwa Gahindiro ko yagandishije amaturo kugira ngo agire gutya amunyagishe, bamunyagishe basigarane ikinyaga bagitwaye cyangwa se bakiyoboye. Ariko akaba yagiraga abashuti be ba hariya mu Nduga, akagira abanyenduga b'inshuti ze cyane, baza gutuma kuri Nzonyo baramubwira bati wagandiye ubwami, ndetse n'ibwami barabimenye yuko wigometse, ati rero urahejeje umwami arakunyaze ibyo yaguhaye. Nuko Nzonyo niko kwigira inama, aravuga ati reka ngandukire kuyoboka ingoma. Nuko Nzonyo agira gutya abwira ikinyaga ati mushigishe mwenge muture umwami tumushyire amakoro. Nuko Nzonyo rero agira gutya ashyira nzira no kwa Gahindiro, ahageze akoma yombi ati nyagasani ndaje, ati kandi ndaje nzanye n'amakoro, ati yewe nzanye n'inzoga. Nuko umwami abyumvise biramushimisha, niko kubwira ibwami abiru ati mushigishe, ati nimuraze inkera mutereke intango kandi mucane umuriro, Nzonyo araje ari n'imitsamu, afite amakoro azanye n'inzoga. Nuko babigenza batyo. Nzonyo rero yarimo aganira n'ab'ibwami aho ngaho arimo batekereza ibye, barangije bati se Nzonyo, bati inzoga uzanye ziri hehe? Nuko Nzonyo ati inzoga nabwiye ikinyaga ngo bashigishe, nabwiye ngo benge, inzoga ziraje zinkurukiye. Bati Nzonyo wakoze amakosa, ati nta muntu ubwira inkuru nk'iyi ngiyi ibwami, nta muntu ubeshya inzoga umwami, nta muntu ubwira ikintu ibwami kidahari. Nzonyo abitekerezaho bimushobeye, niko kumena iryo joro ryose araragenda asubira mu kinyaga. Nuko baratarama bishyira kera, bategereza Nzonyo baramuheba, ndetse buratandukana rwose mu rukerera. Inkoko ya mbere ibitse Nzonyo ataraboneka, batangira kwikubura bagenda. Maze rero b'abataramyi bakuru nabo batangira nabo kwikubura yemwe, ariko uko bikubura bagira bati nta nzoga ya Nzonyo, bati nta nzoga ya Nzonyo. Bishyize kera rero Nzonyo yaje guhindukana za nzoga ze, ariko n'ubundi ziza n'ubundi bamuha inkwenene, n'ubundi bamwakira muri ya magambo kwa kundi ya nkera yarangiye bikubura bavuga bati nta nzoga ya Nzonyo, bamubwira gutyo. Nuko rero inkuru iragenda iba kimomo, ikwira u Rwanda rwose, ikwira igihugu cyose, maze imvugo iba iyo ngiyo, bakajya bagira bati nta nzoga ya Nzonyo. Nguko rero Nzonyo uko yagize gutya abeshya inzoga umwami, umwami biramubabaza cyane, ariko byarangiye n'ubundi iyo nzoga yizanye ariko ayizanira igihe kitari cyo. Murumva ko rero Nzonyo ntabwo Abanyarwanda byanze bikunze izi mvugo tujya twumva bavuga ziba zifite aho zakomotse, ziba zifite inkomoko yazo. Rero nawe nizere ko utari Nzonyo w'iki gihugu, mw'iki gihugu, nizere ko aho utuye batakwita Nzonyo, ahubwo nawe uri umuntu w'agaciro, uri umuntu w'akavuro. Rero nuzajya wumva bagira bati nta nzoga ya Nzonyo, ujye umenya inkomoko yayo, ujye umenya ko uyu Nzonyo bavuga ni Nzonyo nyine wabayeho mu mwaka w'1800. Uyu Nzonyo kandi baba barimo batubwira nubwo yagomeye umwami akagira n'ubwoba bw'ubusa, ariko iyi mvugo byanze bikunze yabayeho, kandi murumva ko ni imvugo yamamaye, ndetse uyu munsi yabaye n'insigamigani. Umunyarwanda iyo yaragukeneho ikintu ariko akabona ntacyo wabona, agira ati ni nta nzoga ya Nzonyo. Yego rero ngayo nguko rero sinjye wahera hahera umugani, njyewe ndi Rubangukana Bigwi nk'ibisanzwe. Reka mbashimire, muri inshuti nziza cyane, inshuti z'akamazi, inshuti zibereye kubana nanjye, muraba akavuro. Niyo mpamvu Rubangukana Bigwi nizihirana namwe, maze nkagira nti Imana izo ngaho nimukomeze munshyigikire, mukore subscribe, mukore share ndetse na comment, muzimpe ku bwinshi. Mbakunda kubi, ngende Rubangukana Bigwi wanyu.